Za mugabo kutazana amafaranga umuntu ajye guhaha. Nese urashaka guhaha ejo nagiye guhinga mu kabande ubu nasaruye. Ese ibyo birande bari mbasaba cyangwa utasaruye cyane amafaranga njye kwihaha. Nese ko umuntu agusarura aho yakoze amafaranga ndayakura yana ndi muri banki. Kwe mugabo ra ndashaka amafaranga njye guhaha. Kandi twajyanye mu murima none se wabonye nacuruzaga. None ndaburara genda burara. None se kandi si turi kumwe kucyungira ngo nuburara ushigisha agakoma ntabwo uzi ko hari n'ikijumba. Ngenda shigisha igikoma ndari ibyo bihambirwa by'ibijumba turafatisha akajumba. Yego no kwivugana nubwo bufi. Tugena hariya muntu uza hariya mu kabande ushobora gusanga hari n'ikivoka cyanutse gihiye. Mbega umugabo uri kumwe ngenda narira igikoma n'ibijumba. Ariko uzi ko nibutsa kandi kantu rero. Uzi ko numvise nuza hariya nuza rwabo kwisi ngo yapimye yari yapimye umusururu. Yazanye n'ibivuzo twafatisha. Uchumama nagaheha. Njyewe ibivuzo. Oyo chimama nagaheha nyine ukanyunyuza utuzi ugacurika ikiyoka sha. Uyu mugabo ngiye gucukisha iki? Nyine ugacuruka ikiyoka kicwe n'amakinya. Ogawera werewe nago bizi. Mana ngiye umugabo mana yanjye. Kamubwire njye nutameza fawo nje guhaha. Ntabwo uraramo. Achagwana gwe nago ndaramo rugo kanje niyo bagiye. Rwamaze nago uraramo. Wese nahanesha ako ubona umuntu yakokagira. Waho nahanesha. Ariko zizo niza shikaramu. Cyangwa ubona taje ukagira ngo sha. Onogera ngo ndenzaga amavi. Esa nje nshaka kukwasa uri kumva nkakwasa. Kati umusore muzima. Urajya kuncaca faranga inge ibiryo nshaka cyangwa urusohokemo. Ariko ubundi uranzi neza uzizo nize. Ize wize. Ambwira ngo wayitongera ngo ngonyeca. Sonde mfunga agatambaro nkwereke. Kanze nkwereke. We ngenda kuganje nyine kuryo. Igitambaro kiza masebasi cyo wanguri. Rero utambaro mba nambaye. Nese ko siko keza kabakera. Akaye keza. Akakumera nka byana byikege. Ibe byana. Ya nyine bikubita ibiziriko. Ubu yaba uri umugabo muzima. Wagakwiye kuvuga uti mugore mwiza akira amafaranga ugende ujye kunkorera ingire ariko ngajya kugibijumba n'igikoma. Asegarewe. Ese n'amatsenya umugore mwiza ni myate yageze munyo. Umugore mwiza. Abana beza bari kuvuka. Wabasanze ukamvira mu rugo. Kose rewa ya nanone. Ndagiye ndutayemo ndugusangemo.